Bavandimwe inshuti z'ikiganiro cyacu Imana iravuga, mbanje kubasuhuza mwese. Ubuntu n'amahoro y'Imana bibonerwa muri Yesu Kristo bikomeze kubana namwe. Tugeze muri ya gahunda y'icyigisho cyacu, aho uyu munsi nifuje ko twaganira kuri ijambo rivuga ngo kura igitwikirizo mu maso kugira ngo ubone ukureba. Reka dusenga Imana. Umukiza mwiza udukunda, Mana yaremye ijuru n'isi, niwe Mana twiringira nk'umukiza n'umutabazi wacu, kuko ari wavuze ko uzabana natwe iteka kugeza ku mperuka y'isi, kandi niwe mukiza wacu, umufasha utabura kuboneka mu byango cyangwa se mu makuba. Niwe wavuze ko tutari twavuga uzumva, tutari twataka dutabaza, wavuze ko uzadutabara. Uzi imibereho yacu, uzi imigambi yacu, uzi ibikorwa byacu byose bya buri munsi, kuko nta kintu hishwa. Ibyo mu isi yose no mu ijuru bigaragara imbere y'amaso yawe, nta na kimwe gihishwe, kuko ijisho ryawe ribera hose icyarimwe. Turi imbere yawe rero abafite intimba n'ishavu n'agahinda duterwa n'imibereho dufite mu isi, cyane cyane dukingirizwa amaso yacu n'ibiturushya, dukingirizwa amaso yacu n'ibyo twimenyereje byabasha gutuma tutareba ubwiza bwawe muri mu maso ha Kristo. Kandi tuzi yuko wavuze ko abakwegera ko nawe uzatwegera, kandi ko niturwanya Satani ko azaduhunga. Uyu mwanya rero turaje kugira ngo turwanirire intambara tutabasha kwirwanirira ku bwacu, kugira ngo ibyo bitwikirizo bikure ku maso yacu tubone ubwiza bwawe. Kandi nk'uko umugaragu wawe Mose yazaga imbere y'amaso yawe Mwami, yakuye igitwikirizo mu maso akabasha kukureba, akakubona, akanezezwa nuko muri kumwe, abantu bose bakishimira, ndetse ubwiza bwawe bwamurasiye bakagenda babubona n'amaso yabo. Natwe tuje imbere yawe abakunda kuganira nawe mu byanditswe, abakunda kugusenga no kukwegera, tuzi yuko amahoro n'imigisha n'urukundo muri iyi si ko bitubikomora imbere y'amaso yawe. Duhe gukomeza guhirwa nawe Data, kandi ubwiza bwawe bukomeze kurasira imitima yacu, kugira ngo abantu bose batubona batumenye uko tubana nawe, kandi imbaraga mvajuru ikomeze kugota imitima yacu, kugira ngo dukomeze kwishimira kubana nawe. Sabiye rero bene Data ntabasha kwegerana nabo ngo tuganire amagambo yawe turi kumwe, ariko bumve ijwi ryawe mu byanditswe. Umwuka wera akomeze kubagota, kandi ingabo zo mu ijuru zibarwanirire, ubakiza akaga ndetse kabagota ibihe byose, kugira ngo imbere y'amaso yawe bajye babona ubwiza bwawe kandi banezererwe ijambo ryawe. Nanjye ndakwihaye muri uyu mwanya ngo nkoreshe amagambo aturuka mu kanwa kanjye, ye kuba yanjye ahubwo abo yo kunyubaka no kubaka imitima ya bene Data, kugira ngo bidutere kwitegura ubwami bwawe. Amahoro n'urukundo bibonerwa muri wowe bikomeze kubana natwe, kandi ubwiza bwawe bukomeze kutuba hafi. Tubyambaje mu izina ryawe Yesu, amen. Nuko rero reka dukomeze amagambo yacu, aho nayise umutwe utuvuga ngo kura igitwikirizo ku maso kugira ngo ubone ukureba. Iyo turebye hariya mu gitabo cyo Kuva igice cya 34, tuhasanga guhera ku murongo wa 29 kugeza 35, tuhasanga amagambo agaragaza uburyo Mose umugaragu w'Imana, Imana yahaye abantu bayo, ikagira ngo ibyayo izajya bishusha muri uwo mugaragu wayo. Ndetse tubona ukuntu ngo yakundaga kujya imbere y'Imana ku bw'abo bantu yabaga ayoboye. Noneho uko yajyaga imbere y'Imana ngo yahavanaga ku bwiza budasanzwe, akaza arabagirana, abantu bose babireba, noneho bakanezerwa nuko ari ngo. Ariko ngo iyo yabaga igeze imbere y'abantu, ngo ubwiza bw'Imana yabaga avanye imbere yayo, ngo bwagenagamo umushiraho abantu bose babireba. Noneho Paulo yaravuze ngo yishyiraga ikintu mu maso kugira ngo ubwo bwiza bw'Imana butagenda bumushiraho abantu bose barora. Ngo iyo yajyaga gusubira imbere y'Imana nanone, ngo yageraga atyo akavanaho wa mwenda, yamara kuwukuraho akongera akirebera ubwiza bw'Imana, akanezerwa n'Imana, akongera kugaruka imbere y'abantu nanone arabagirana ishusho y'ijuru, akavuga amagambo ataraye, akumva afite ubwenge butaturutse kuri we ahubwo buturutse ku Mana. Ngo uko yavaga imbere y'Imana yazaga arabagirana, ngo noneho ubwiza bw'Imana bukagenda bumushiraho, akifuka igitambaro mu maso, kugira ngo ubwo bwiza uko bugenda bumuvaho abantu bose be kujya babibona. Ni ukuvuga ngo yishimiraga iteka ryose kuba imbere y'Imana, kuko byatumaga arushaho kurabagirana ishusho yatumaga abantu bose bishimira uko umugaragu w'Imana ko ari. Ni ikitegerezo kuri twebwe. Ni ukuvuga ngo twagombye natwe kwifuza guhora imbere y'Imana, kugira ngo tubashe kurabagirana ishusho y'ijuru abantu bose babibone. Kuraho igitwikirizo mu maso kugira ngo ubone ukureba.
muri iki gihe cya none hari ibitwikirizo byamaze gufuka amaso yacu. Akenshi usanga yuko twebwe amarangamutima yacu ari yakunda kujya imbere y'abantu b'Imana, ariyo tukunda kujyana imbere y'itorero. Ni ukuvuga ngo itorero rya Kristo yaguze amaraso ye, itorero rya Kristo yarariraga ijoro, itorero rya Kristo yakubitiwe, itorero rya Kristo yabambiwe, itorero rya Kristo yasuzuguriwe imbere y'abantu bakamusuzugura, Satani akamwishima hejuru nk'umurusha imbaraga, ariko akemera guca bugufiya. Iryo torero akenshi usanga twebwe dukunze kuritwarira mu gitwikirizo gitwikiriye amaso, bigatuma umucyo Kristo yifuza kumurikira abo bantu duhagaze imbere, abo bantu tubwira, bigatuma batavirwa n'uwo mucyo kubera twebwe. Ariko navuze ngo kuri igitwikirizo mu maso kugira ngo ubone kureba. Akenshi twebwe dukunze kuyoborera itorero rya Kristo mu minsi tumaze mu itorero, cyangwa se ubusonga duhabwa n'abantu. Ubusonga duhabwa n'abantu ni ukuvuga ngo uko kuntu batubona, uko kuntu twagiye tugafata iminsi yo kujya kwiga, twarangiza kwiga nuko tugafata igitabo tukaza imbere yabo, akenshi tukagendera muri ubwo butware. Hari abantu benshi bakunda kugirira nabi bagenzi babo bari bahuje umubiri, noneho bigasa nkaho uwo mubiri ugiye kuruta uwundi, bigatuma batwaza igitugu, bigatuma nta jambo bagira, inama umwuka w'Imana yacisha mwabo bantu bakaba batabasha kuba bayumva. Umuntu kuko atwikiriwe gusa no kuvuga ngo mfite diplome, ni umuntu ufite ubwo bushobozi, ndi umuntu mu bwo butware, nabuhawe n'itorero nkoreramo, nabuhawe na leta y'igihugu ndimo. Ibyo bigatuma none igitwikirizo kimujya mu maso ye, bigatuma abo bantu b'Imana batavirwa n'umucyo wagombye kurasira muri uwo muntu ngo abantu b'Imana banezerwe. Uko Mose yajyaga imbere y'Imana, yavanaga ubwiza, akaza imbere y'abantu bakabona ko avuye imbere y'Imana. Noneho ngo yikiraga igitwikirizo mu maso, ubwo bwiza bw'Imana ngo bugende bumuvaho, batamureba, ngo ariko yasubira imbere y'Imana kongera akavanaho icyo kintu kugira ngo abashe kurebana n'Imana. None ni ukuvuga ngo rero uko twebwe dukunda kwegera Imana, niko tugenda tubona ubwiza bwayo, kandi ubwo bwiza bwayo buza kuri twebwe, kandi ubwo bwiza bwayo bumaze kuza kuri twebwe, twuzura urukundo nk'urw'Umwami wacu twamaze kubana nawe, uwo twari dusabanye nawe, turarwuzura kugira ngo tujye turujyana imbere y'abantu barutuvaneho. Nakunze kubona igihe kinini cyane abantu bahabwa imirimo mu matorero ni abantu bavukiye mu miryango yitwa abakristo, abantu mbese bakunze kubana n'abantu bakoreraga Imana. Harimo abantu bavukiye mu miryango y'abakristo bakisangamo batarigeze bava iyo mu gipagani, bakaza bibonye mu itorero ariko bameze nk'abapagani, nta guhiduka bigeze bagira, batazi kureba Yesu, batajya barebana nawe, kuko bavukiye mu miryango y'abantu bari bazi Imana. Noneho twebwe tujya dutanga imirimo mu itorero, duhera kuri abo ngabo. Akenshi duhera kuri abo, cyangwa se tugahera ku bantu tubona ko bamaze iminsi myinshi mu itorero bicariyemo gusa, niyo baba nta by'umwuka bazi tubara imyaka. Noneho icyo gitwikirizo kigapfuka mu maso, bigatuma twebwe tuyoboza abantu ibintu abantu batazi, badashyiramo n'ubwenge. Iyo ageze aho hantu rero ni ukuvuga ngo igitugu kiri mu mutima we nicyo cy'imbere y'abo bantu. Icyo gitwikirizo ngo nicyo akomeza kuvugisha abantu, ariko atareba Umwami ari kuyoborera. Nta n'imwe ajya akunda kuvana igitwikirizo ngo barebane bavugane, amuha ubwenge n'ubwiza bwabasha gutuma ajya kuyobora abantu asanzwe ayobora, ahubwo atwikirizwa ikintu bamushyizeho imbere cy'imyaka amaze mu itorero, agatwika icyo kintu bamushyizemo imbere cy'igihe ngo cy'umuryango yavukiyemo, bigatuma agenda ayobora icyo kintu kimutwikiriye, ntabashe kukireba neza, ntabashe kugira ngo abashe kureba uwo ayoborera itorero, amuhe bwa bwiza nk'uko Mose yamuhaye. Mose yafata kubwo bwiza akabujyana imbere y'abantu. Nazo mpamvu Imana yavuze ko umugaragu wari umuntu ushimwe imbere y'Imana. None ni ukuvuga ngo twebwe tuvaneho ibitwikirizo byacu kugira ngo tubone uko tureba. Ni ukuvuga ngo hari ibitwikirizo byinshi tugenda tubona. Mu gihe cya none abantu benshi bazi ko ibintu by'imihango y'idini aribyo bifite akamaro kuruta n'amategeko y'Imana, kuruta n'uko babana n'Imana. Uko umwuka w'Imana yagombye gukorera mu bantu ngo abumvishe iby'Imana, abenshi imigenzo n'imihango y'amadini bayifata nk'ifite agaciro kuruta ibindi. Hari abantu bazi yuko amasakaramentu ari yabasha kubahesha agakiza, ndetse rwose bakumva ko hari ibintu bita ngo ni sakirirego ngo ni icyaha kitababarirwa, kandi twe tuzi ko icyaha kitababarirwa ni ukwanga gukorana n'umwuka w'Imana. Noneho abantu benshi bakavuga ko rero itegeko ryashyizweho n'idini, iyo wowe uryanze wabasha kutababarirwa n'Imana, niyo wakwica amagambo y'Imana ariko ukubahiriza iyo migenzo n'imihango yashyizweho n'amadini. Abandi nabo bakaba bazi ko
imihango y'amadini bita ngo ni yera ngo ari ibasha kubahesha agakiza. Ni ukuvuga ngo iyo twe twiga ya mahame y'amadini yacu kugira ngo twebwe babone ukuntu batubatiza, ibyo twita ngo negatigisimu, aba bandi babyita ngo ni igice, abandi bakabyita ngo ni ukwitegura. Ibyo ngibyo tujya kubirangiza byanze bikunze twamaze kwakira Kristo, ariko tukamurenzaho ubuyobozi bw'itorero ko ari bwo butwikiriye amaso yacu kugira ngo bujye butugeza kuri Yesu. Byonyine nta burenganzira bwacu tugiye tuvuye aho hantu nko kuba twareba Kristo ngo turebane nawe atwereke ubwiza bwe budushashagiraneho, ahubwo duhitira muri ubwo buyobozi. Ni ukuvuga ngo kuko hari igihe kigera watangira gusoma wagira ibyo waza bakavuga ngo utangiye kuzana indi mizerere. Ni ukuvuga ngo kuko hari ibintu utangiye kureba imbere y'Imana wageze imbere yayo, abakunda kwegera Imana yirabegera. Ni ukuvuga ngo kukunda gusenga no gusoma Bibiliya hari ibyo uzabona bireze ibyo wise. Noneho ayo maso watangira kuyagira rero, noneho bacyagitwikizo baguhaye bakabona kutangiye kugira ngo gikureho, bakagutera ubwoba bakubwira ko bazaguca muri iryo torero ukonyoke twikirizaho, noneho ubwiza bw'Imana agira ngo ikwereke ntubashe kuba yabibona. Kuraho igitwikirizo kugira ngo ubone ukuntu ureba. Ibyo bigatuma utabasha kubona ubwiza bw'Imana no kwisanzura imbere yayo, no kugira ngo iby'Imana yageneye abantu bayo ubashe kubimenya neza, noneho ukongera ugatwikira ikintu cyamara kukuza mu maso ugahera muri icyo kintu. Byo nuko abenshi bakavuga ngo Imana yatwigishije kwihangana, Imana yatwigishije twebwe kwitonda, ngo ntabwo tuvuga. Noneho ubwiza bw'Imana wagombye kugenda ukavana imbere yayo urabuzanye, ubutwikirije cya kintu cy'ubwoba, ubutwikirije ikintu beshyera Imana ngo yabigishije kwitonda, kuko wowe iby'Imana agira ngo uguhe wabibonye ariko urabifungiranye. Kura igitwikirizo mu maso kugira ngo ubone ukuntu ureba. Abantu benshi Imana irabavugisha mu mitima yabo kuko bakunze kurebana n'Imana, bakuzura umwuka w'Imana, noneho bagatinya kuba bavugira iby'Imana imbere y'abantu kubera yuko ngo batagomba kuvugira imbere y'abo abayobozi babo bababwiye. Abayobozi babwiye ko mwebwe mutavuga ngo ari bo bazajya bavuga, mukajya mushisha ijwi ryanyu muri bo, bakagenzura bigasa nkaho ari akayunguruzo bagiye kuyungura ngo barebe imyizerere bafite mu mitima n'ibyo uzanye, noneho bashyiramo bagasanga ko ibyo birenze ibyabo, ibyawe bizata agaciro. Nuvuga ngo iyo ndorerwamo yawe irebererwamo icyo gitwikirizo cyitwikira mu maso, we kureba imbere, noneho bo ijambo ry'Imana baba barituye hasi, Imana ye gushyirwa hejuru, ye guhabwa icyubahiro bitewe nuko wowe wahaye ijambo ry'Imana ukarinyuza mu bandi ntibariha agaciro, kuko bwabo nta gaciro rifite mu mitima yabo, nawe ugahita wicara aho ngaho kuko wowe wigishijwe ibyo kubaha kuruta uko wubaha Imana. Kura igitwikirizo mu maso kugira ngo ubone ukuntu ureba. Itorero rya Kristo riyoborwa n'umwuka w'Imana. Itorero rya Kristo ryaguzwe amaraso ya Kristo. Itorero rya Kristo ibyiringiro rifite ni ibizava kuri Kristo. Ni ukuvuga ngo rero twebwe twagombye gukura ibitwikirizo mu maso kugira ngo tubone uko tureba ubwiza bw'Imana buri mu maso ha Yesu Kristo, we wadupfiriye kandi akaba ari we muyobozi wavuze ko azabana natwe iteka kugeza ku mperuka y'isi. Nimusoma neza mu rwandiko rwandikiwe Abakorinto, igice ni cya 3:12 kugeza 18. Uru rwandiko rwa kabiri muzasanga igitekerezo Paulo aho yabwiraga abayuda n'abigishwa babaga bamwizeye, babaga bari kumwe, yababwiye yuko ngo ubwiza bw'Imana bwarabagiranaga kuri Mose byari ibintu bishira, nkuko ngo yitwikiraga ku maso bikagenda bimushiraho, ariko twebwe ubwiza twamaze kubonera muri Yesu Kristo ntabwo bujya bushira, ni bushira ahubwo buhora bwaka, buhora bushashagirana, buhora bugaka ku bantu bose, nta garuriro bafite. Ni ukuvuga ngo icyatumaga Mose ngo yitwikira mu maso, hari ikintu byagaragazaga, byerekanaga yuko Mose yari afite umubiri ugaragazwa n'iby'ijuru ryari ryamubwiye kwerekanira mu butayu. Ibyo ijuru ryari ryamuhaye kwerekanira mu butayu byari bihishe muri Yesu Kristo umucunguzi wacu. Nizo mpamvu iyo musoma ibyahishwe igice cya 12 harimo ku murongo wa 1 n'uwa 2 tuhasanga umugore ngo wari wambaye izuba, ngo ukwezi kwari muri munsi y'ibirenge bye. Byerekanaga itorero rya Kristo uko izuba ryagaragazaga Kristo, ruvuga ngo ryambaye Kristo, ukwezi kwari munsi y'ibirenge bye. Ni imigenzo n'imihango yo mu gihe cya kera Mose yagenderagamo ayoboza abantu, ariko Kristo amaze kuza aravuga ngo niwe mucyo w'isi. Ni ukuvuga ngo tureba uwo nguwo kuko kwa kwezi kutabasha kwiha umucyo ahubwo kukura ku zuba, icyatumaga kwa kwezi kuboneka kugira ngo n'imitegeko ya Mose, ni ukuvuga ngo nuko rya zuba ryari rihari ryabimukiraga. Noneho Kristo amaze kwigira rero avuga ngo nigiye mucyo w'isi. Ni ukuvuga ngo umucyo w'izuba niwe uhesha ukwezi kumurika. Ni ukuvuga ngo Mose yavugaga ibiturutse kuri Kristo,
none no kuvuga ngo twebwe twamaze kwizera Kristo ntabwo ubwiza bw'Imana rero tubitwikirizwa n'icyo kintu Mose yitwikirizaga kuko imigenzo n'imihango ye yashize, ariko twebwe tumurikiwe n'ubwiza budashira bunerwa muri Yesu Kristo. Imana yacu ihimbazwe. None no kuvuga ngo rero niba Mose yatwikiraga mu maso yerekanaga kwibye hari igihe bizata agaciro, yerekanaga kwibye bizaba bifite aho bigarukira. None twebwe uwo turimo, uwo tureba, uwo duhanze w'amaso, uwo dufiteho ibyiringiro, umuyobozi wacu uwe ubwiza bwe buhora bushashikirana kuri twebwe ntabwo bujya bugabanuka. Paulo yavuze ngo mbese niba imitegekere y'urupfu yari yandikishijwe iharatuye ku mabuye, iyo ngiyo niba yahawe ubwiza butangaje Mose akarabagirana akabona ukuntu ubwiza bw'Imana bwabaga bumeze, abantu bose bakabibona, twebwe noneho abafite ukwandikwa n'Imana mu mitima yacu, ikandikwa mu mitima yacu ku by'umwuka, noneho twebwe tuzarabagirana kungana iki? Tuzabagirana twipfuke mu maso, tuzapfuka mu maso nuko twebwe turi abantu batekesha igitugu bitewe nuko twavukiye mu miryango yubahaga Imana, y'abapasitoro, y'abakuru b'amatorero. Ese tuzatwikirizwa nuko twebwe turi abantu bicaye mu mashuri igihe kirekire tugahabwa umukumbi w'Imana ngo tuyobore, tugahabwa ubushumba, tugahabwa ubupasitoro, tugahabwa ubuyobozi, noneho tuzatekesha ikintu kigiye mu maso bitume Kristo igihe ijambo ry'Imana ritwitse mu bantu ribazamuye ribateruye rigira ngo bamenyeshe iby'ijuru, tubatwikiriza icyo kintu cy'ubuyobozi bwacu kugira ngo batavirwa n'umucyo w'Imana, ahubwo tuzarabagirana ishusho y'ijuru nk'uko Mose yabagiranaga iyo ngiyo. Twebwe tuzarushaho kuko ubwiza bw'Imana buhorana natwe iteka. Yesu yavuze ngo nzabana namwe iteka ryose kugeza ku mperuka y'isi. Bavandimwe, igihe cyacu kiba ari gito murabizi, ariko nabasaba n'inginga bene data, mutarebye imiryango mwavutsemo, mutarebye uko mwinjiye mu itorero, ni ukuvuga ngo muvare ibitwikirizo mu maso. Hari abantu benshi binjira mu itorero nk'abakobwa bishakira abahungu, icyo gitwikiro kikagumaho kugira ngo azashakashaka iby'Imana, kumva ko itorero arimo ko atari irye, nta bwisanzure afite muri iryo itorero. Icyo kintu kigatwikira mu maso ngo yibanire n'umugabo we, nuko Yesu akazarinda asa kimeze uko nguko. Abandi nabo ari abahungu nabo bagiyemo bishakira abakobwa, akaba yicaye mu itorero ibyo bavuga atabyumva, icyo gitwikiro kikamutwikira cy'uwo mugore yishakiye, akaga kuba atava muri iryo torero bitewe nuko nyine yikundira uwo mugore bari kumwe. Ariko kugira ngo ubwiza bw'Imana bumurasire arabagirana ishusho y'ijuru, nekada araje imbere mu rusengero amazu masaha n'amasaha, abandi barasenga yicaye aho ngaho, atashye yahunyizaga ntagire ikintu havana, nta kubagirira ishusho y'ijuru afite. Icyo gitwikiro kimutwikira mu maso. Muvane ibitwikirizo mu maso kugira ngo mubone uko mureba Kristo. Ubwiza bwe buri mu maso ha Kristo akenshi butwikizwa n'ibyo bintu ntitubashe kubisobanukirwa by'ukuri. Tuvane ibitwikirizo mu maso kugira ngo tubone uko tureba. Abantu benshi batwikiriwe n'ubwoba kuko bigishijwe kubaha abayobozi b'itorero kuruta uko bubaha nyiri itorero. Muvane ibitwikirizo mu maso kugira ngo ubone uko mureba. Mwabonye ko mu gihe cya none abo bantu batuyobora, amategeko yo mu isi agenda agaragaza ko abantu bahamagarwa n'Imana ikabihamagarira ubwayo ikabuzuza umwuka wayo, baragenda batekwa agaciro cyane. Ruvuga ngo Imana irategeka itegwa agaciro cyane, noneho amakaramu n'intebe twagiye twicaraho bikagira agaciro cyane kuruta uko Imana yagombye gushyirwa hejuru. None ugasanga abantu benshi barayoboresha ikaye, barayoboresha intebe bicayeho biga, barayoboresha ubutware bahabwa n'ubuyobozi bw'igihugu, barayoboresha ubutware bahabwa n'abo bakuriye mu itorero, ariko kuyoboresha ubutware bwa Kristo byavuye mu mitima yabo. Icyo gitwikirizo kikaza bigatuma abo bantu batabasha kubona ubwiza bw'Imana. Muvane ibitwikirizo mu maso kugira ngo mubone uko mureba. Ya mpumyi Kristo yayikozeho ubwa mbere, irareba ibona ibintu bisa nk'ibiti bigenda, kwani ngo ari abantu ngo bagenda ariko bameze nk'ibiti. Imukozeho ubwa kabiri, none watangiye kureba ibintu byose bibona neza, anezerwa nuko areba. Ahari nawe wari ufite ibyo bitwikirizo bitewe n'ibyo nagiye mvuga mbere. Uyu munsi Kristo aragira ngo gukoreho ubwa kabiri kugira ngo nawe bitwikirizo bikurwe kuri wewe, ubashe kubona ubwiza bw'Imana buri mu maso ha Kristo, kugira ngo Yesu akuzuze ubugingo bwe maze uhagurukire kuvuga no guhamya ijambo ry'Imana. Kandi bene data, ijambo ry'Imana ratubwira ngo twebwe ibyo dutinya nibyo bizatugeraho. Abantu benshi batinya kuvuga ngo batazababazwa, batazarenganywa. None se niba ari inzira uri kwihimbira umwami wacu Yesu Kristo ataciyemo, jurumiyo ziri kujyana hehe? Kristo yavuze ko inzira yaciyemo niyo tuzacamo. Inzira yari y'imibabaro, yari yo kwitanga, yari yo kwigomwa, yari yo kwemera ko yatanga n'ubugingo bwe kugira ngo tubashe kubona ubugingo. None twebwe turabona inzira ye idukomereye bitewe n'ikintu cyagiye mu maso yacu. Tuvane ibitwikirizo mu maso
ngo tubone uko tureba. Ubuntu n'amahoro y'Imana ibonerwa muri Yesu Kristo bibane namwe. Gucishwa bugufiya n'umwuka kuzura imitima yanyu n'inzira mugenderamo no mu ngo zanyu no mu matorero murimo, kugira ngo Kristo abarukirwa hejuru. Uko tuje imbere y'Imana twumva tureba, uko dupfukamye imbere y'Imana dusenga, ubwiza bw'Imana burye burabyarana ishusho yayo muri twebwe, kugira ngo isi yose murishigwe n'umucyo wa Kristo. Niko nisabira nawe mbasabira mu izina rya Yesu. Amen.